twongeye kubaha ikaze kuri chano yacu ya Keza TV Show. Nitwa Josiane Iradukunda. Nk'uko tumenyeranye, uyu munsi nashatse kubategurira agasalade cyangwa se salade y'amashu, ariko nigeze kubereka salade y'amashu irimo mayoneze ifanze. Ariko hari abantu bansabye ngo ese nk'umuntu uri mu cyaro cyangwa se nk'umuntu udakunda mayoneze, udashaka gukora ibintu bivangavanze, ese yayitegura gute? Mpitamo kugira ngo mbereke iyi salade. Iroroshye cyane, ni mu buryo bwa kera ariko iroroshye cyane kandi abantu benshi barayikunda. Rero ndasa kwifashisha amashu nakasemo mu dupande duto cyane cyane, nayikase udupande duto cyane. Ndaza gukoresha urunyanya nk'uko muri kurubonamo, nze gukoresha igitunguru cya onyo nakase mu buryo bw'ikizeru, noneho nze gukoresha isitro, aya mazi n'ay'indimu nakamuriye ku gasahani, noneho nze kuza kwifashisha na mayonezi. Muze kubana nanjye, muze kureba buryo kindi buze kuyitegura. Nibiba ngombwa ndaza gushyiraho n'agakokombre, nari nkibagiwe, ndaza gushyiraho n'agakokombre kugira ngo amabara yose aze kumacinga neza, bize kugaragara neza. Mubane nanjye murebe buryo kindi buze kubipanga, kuko ni ibintu byoroshye. Tugiye guhita tubishyira ku isahani tubitegure. Tugiye kunyanyagizaho umushongi w'indimu, wa mushongi w'indimu kugenda unyanyagizaho hejuru, kugenda unyanyagizaho hose kugira ngo isarade yawe ize gushya neza. Unyanyagizaho amashu kuri kokombure, kuri rwa runyanya. Murabona ko ntabwo bigombera rwose, ntabwo ari ibintu bigoye, kandi kano gasarade umuntu wagategurira rwose yagushimira. Wagiye no gukora ahantu mu kirori ugategura salade imeze gutya, urabona ko bamwe bakunda ifoto, yabiryoheje ifoto cyane rwose. Noneho tugiye gushyiraho na mayoneze, reka dushyireho n'akamayoneze gakeya cyane hejuru y'uru runyanya. Nababwiye ko nayisabwe n'abakunzi bacu batakunze iya mbere kubera ko yari iriho mayoneze nyinshi, ariko ngiye kubera ko nkunda akamayoneze ntabwo nakwihangana, reka nze ngashyireho gakeya gakeya, ntabwo kari bumubangamire umukunzi wacu wabinyatse. Urabona ko ari sawa, abaye atayikunda we yari kugera kuriya. Urabona ko iyi salade iratunganye, irarangiye, asigaye uyipfundikira nk'iminota itanu ukamukaza uri kurya nta kibazo. Murabona ko byari bimeze neza. Mwakoze kubana natwe rero bakunzi bacu. Murabona ko nagiye mbikora kose, ni ibintu byoroshye cyane kandi urabona ko isa neza cyane kandi ni nako iryoshye. Muze kuryoherwa, ni muse yitegura. Imana ikomeze ibarinde. Bye na Josiane Iradukunda.